umwabo washu uhisha ifuku niyo principe ya mbere abagabo mugendera ntari burebe kungana n'umwana ntani murebe n'ingaruka agiye kugutera ntari bunarebe ngo avuga ati se uyu ntiyakabaye mukazana wanje ibyo ntari ubirebe upfa kuba wemeye tayari ugakuramo imyenda araguturubika wibaza icyo ngarika abakobwa baruta abahungu ya abakobwa of course abakobwa baruta abahungu niyo mpamvu tugomba kujya twihangana tukabasangira nyine kuko ibintu byarahindutse gute se nyine wamenya ko umuhungu afite abandi basheri ukwihangana none se ko nabo bakeneye byishimo byishimo cyane nabo barabikeneye dia kuryo usangira n'umukobwa umugabo none se byagenda gute ntabwo byoroshye nta nubwo bibari umuco nta nubwo bibari byo ariko nkurikije ofisi yo turi kujyamo tuba dukwiye kwihangana bishoboka reka buriya reka nkubwire muhi buriya n'ubusambanyi bw'umugabo ntabwo bufatwa nk'ubusambanyi bw'umugore urugero umugore wataye urugo akajya agaca inyuma uwo bashakanye njyewe mufata nabi kurusha uko nafata nabi umugabo wataye urugo akajya guca inyuma uwo umugore bashakanye kuko buriya imisebere y'umugabo ntabwo ari imisebere y'umugore abagore duseba nabi kandi ikindi kintu umugore iyo yagiye agenda burundu umugore wagiye wataye urugo wataye umugabo biba byarangiye ntabwo apfa kugaruka ariko buriya abagabo ikintu cyo maze kubona abagabo benshi nubwo bati ngo bakajya gukora ibyo byose ariko abenshi ntabwo bakunda guta inshingano abenshi uzi ko umugore ashobora kumara ukwezi ataranywa fanta yayigomwe y'igihumbi yayigomwe kubera ibibazo biri mu rugo ariko umugabo ashobora gufata ibihumbi 50 aka kanya arimo ideni ry'inzu ry'ibihumbi 30 agahita anyweramo 30 agasigarana 20 uzi indaya zino ndaya zicuruza ku mihanda ikintu gituma abagabo bacu zibakurura indaya yinjira umugabo yinjira mu nzu yayo akayikuramo inkweto yego akayikuramo amasogisi kandi ibyo bintu abagabo barabikunda koko akamufungurira ishati sibyo akamujyanira amazi muri dusha agakaraba ibyo bintu abagabo bakabikunda koko kandi abagabo mukunda kuya kurusha ipusi gusa ariko namwe bagabo ndabagarukaho ese nimba ufite ibintu wabonye ahandi ukaba ubikunda nimba udashaka gusenga wabyeretse umugore ukamubwira uti ngibi ibintu ndabikunda ukareba ko umugore atabikora pasta mutesi yari afite ibindi bikomere yari afite ibikomere yashatse kabiri biranga nyine urabyo yashatse bwa mbere ashaka kabiri yego byose byanga yego none wa gatatu yari agiye gushaka wari waranamuhinduriye amateka y'ubuzima yego aramubuze nimba mfite aho cyari kuvuga ati ndimba turimbwa none ariko nta nubwo urimbwa kuko nibe nimbwa burya irinda urugo ariko Firidawo ati subwo niba urimbwa ubwo ngende iki ati nanjye ubwo ndimbwa akazi ibyo bintu birajya ubundi imbwa zihurira mu igobi imbwa ubundi ntago ikora icyo ntago imbwa isambana irasenza zirasenzanya zirasenzanya buriya rero imbwa iyo zahuriye mu igobe buriya ndimbati nimba ari imbwa Firidawo si n'icyo ngicyo wari uvuze ubwo byahuriye mu igobe birasenzanya ubwo imerubwo ni imerume harya ubwo yasenjeje inuza imbwa kazi simbizi ubwo niyo wangira urebe ubitwaremo ahubwo se nagiye gukoresha ikinyarwanda kibi ntizi si ikinyarwanda nyine kiba ariko urumva imbwa niyo ngiyo yindi bibyara iki nk'ikibwana Firida urumva ukuntu uri gutuka abana bawe ko ari ibibwana ese si byo ntega niyo mazina yabo ngo nimba abana barabyawe n'imbwa exacte nabo yabyaye n'iki nibyo ngibyo uzi ngo uri kuzamura cano yawe ariko ahubwo hashobora no kuzagira abantu batazongera kureba ibiganiro bye kubera amagambo aguturuka mu kanwa wirugutukana uriya ni papa ab'ikigwaryi ab'umujura ab'umusinzi ariko mwararyamanye muri bizakuraho ko wakuyemo agakariso ugakuramo agapantaro ukaryama akakubararaho niriya ndanabura bunini kandi wari uruhinja
Yes, reka nangire mbifurize ikaze n'izi mbifurize gukomeza kugubwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugira icyumweru kiza ndetse n'ukwezi kwa kabiri cyangwa se kwa Gashyantare tugiye gusoza mbifurize no kuzagira ukwezi kwa gatatu kwezi reka nsongere nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari mu ntara zitandukanye zigize u Rwanda bona kugira nsuze n'abantu bari mu bihugu bitandukanye byo hakurya y'amazi mbonero no gusuza abantu bari muri diaspora bo mwese turabakunda kandi dukunda commentary cyangwa se inamora mutugira mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu nge nitwa muri Jason imbere yanjye kuri kamera hariho umama mwiza w'inzobe wambaye amarinete yego wambaye uduherena twiza yego wambaye jumper nako wagira ngo Kigali yaramutse konje bona katuje uraho neza gisa ya ndashima imana murakoze kunyakira nta gushima nabandi bantu se ndashima imana nabantu bake isa bo bantu bakibunde abari banga muri yase bagera nko kuri batanu ntago barenga gusa hari uwo wibanze ngomba gushima hari uwibanze kunda gushima Les Excellences Kagame Paul ubundi nkashima n'inshuti zanjye inshuti zawe ese nawe ujye uri mu bantu bashaka kuba bemera ko ushaka kuba wahura n'inshuti ikakugirira umumaro kurusha umuvandimwe wawe oh cyane ibyo ni byo bintu tubamo mu buzima bwa buri munsi ibyo ni byo bintu tubamo ntabavandimwe bakibaho ntabwo umuvandimwe ukibya mu kibazo ngo mube kumwe umuvandimwe ugeze mu kibazo asigaye aguhunga ahubwo inshuti zikaba arizo zikwegera akabizo zikwegera yego ikaba imeze nka bya bindi ati ushobora gusanga umuvandimwe watagufashije gushyinguruka zasanga inshuti ubwo niyo yahageze mbere umva cyane cyane none se nimba ushaka kumara imyaka 5 nta muvandimwe urahagera kandi ufite inshuti mubana mu buzima bwa buri munsi urumva juste hari n'abavandimwe batazi aho utuye muvugana kuri telefone gusa ubwo rero bisobanura ngo ubu muri iki gihe turiho abavandimwe okay naba amaraso ariko njye nsigaye nk'inshuti agaciro kurusha umuvandimwe kubera impamvu nyinshi ejo bundi hari umuntu wa story arambwira ati njyewe nafashe telefone yanjye mfitemo abantu barenga 150 yego ati nafite ikibazo cy'umbi 50 ati ndakubita imitwe ndahamagara abantu bose zineza ko nizeye mbona n'umwe mbwira ko agomba kumeza 20 yego ibyo biro nabyita ku uyu munsi ari bwo bushuti ariho ubushuti bushingiye ku ufite amanimero menshi muri telefone ejo ugasanga yabaye imfabusa kuri wowe gutunga nimero nyinshi hari igihe bigira akamaro ariko ni igihe urebuka abona ntacyo bimaze kubera ko nimba ufite nimero 200 ukabamo ari cyumweru uhamagaye na nimero 3 cyangwa enye nuvuga ngo abandi ufite n'imfabusa ntacyo bamaze nabareba statistics kandi nazo bakazireba ntibashyiraho commentaire ahubwo banashyiraho commentaire bagashyiraho commentaire zikwangiza umutima yego bisobanura rero ngo ntabwo ubushuti ubundi uzaharanira kugira inshuti nkeya z'umumaro niyo wasigarana inshuti imwe yonyine ariko yo mumaro uzataka ikakumva uzahamagara ikakwitaba uzasonza mugasonzana uzahaga mugahagana ego ariko nugira za nshuti nanone kugira inshuti muzahurira mu byiza gusa haba anniversaire nagize ubukwe nakoze iki ariko warwara ukajya kwa muganga ukamara iminsi 3 ukarinda uvuye ntawe ugusuye nta nshuti ufite Uvuga ngo se abantu barorere gushakisha inshuti cyangwa bakomeze bagerageze bashakisha iz'umumaro tuzishake twirinde no kuzitakaza ariko nanone ntitubimariremo cyane kuko inshuti nyinshi nizo zitwangiriza n'ubuzima inshuti nyinshi iyo umaze kugira inshuti ukayibwira ukayizera akenshi hari nubwo ari wo guca inyuma akaguhemukira ego aba ari ikibazo gikomeye hari inkuru zagiye zumvikana mu minsi yashize aho ushobora gusanga naho umukobwa yarakundaga nk'umuhungu ukumva ngo yagiye kwa makuza kwa kugikeye wumva ko umuntu ashobora gukunda uri ku rwego rwo kuba yajya kwimanika kwa makuza akitura hasi muhi urukundo ruravuna kandi urukundo rurababaza kunda ni ikintu kigwa buriya ntago njya numvikana n'umuntu ukinisha umutima wundi urukundo ruravuna kandi urukundo ni ikintu kigari ntabwo urukundo ari ukuvuga ngo ndagukunda gusa urukundo rugirizwe n'ibice byinshi ushobora kubabaza umuntu ku kantu gato mu rukundo bikamutera kubabara
ariko nanone bitavuze ko agomba gufata umwanzuro wo kwiyahura kuko ntabwo uwo ngo wari we mfura mu bantu Imana yaremye isi ifite abakobwa benshi ifite abagabo benshi none ha mpise mu Rwanda dufite abasore beza dufite abakobwa beza ngarika abakobwa baruta abahungu ya abakobwa of course abakobwa baruta abahungu niyo mpamvu tugomba kujya twihangana tukabasangira nyine kuko ibintu byarahindutse gute se nyine wamenya ko umuhungu afite abandi basheri ukwihangana nose ko nabo bakeneye byishimo byishimo cyane nabo barabikeneye dia kuryo usangira kuryo usangira n'umukobwa umugabo none se byagenda gute ntago byoroshye nta nubwo biba ari umuco nta nubwo biba ari byo ariko nkurikije ofisiyo turi kujyamo tuba dukwiye kwihangana umusore akaba rumwe mukamusangira muri batanu none se bigenze gute ko babuze nyine nta bahaje nise nyine ko ntabo ejo wundi muri nuza muri Tanzania niho numvise era umuyobozi waho mukuru president ari kuvuga ati rero ikintu gihari ni kimwe umugabo no kugera ngo rabagore batatu da ngewe kubera ko ndi n'umuyisilamu ubundi twebwe ahubwo twubwo uvuze bake twebwe twemerewe abagabo bacu bemerewe bane bemerewe bane Qur'an yavuze bane ariko nanone shyiraho kondisiyo ko ufite ubushobozi ushobaye kuba kubajera kubahaza kubahaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi harimo uburyo bw'imirire imyambarire nto by'akarusho mu buryamo yego je nimba utabishoboye nimba uzahaha inyama ewe utazi kuryama bikagukora nimba uryama ucuramye birakureba ushaka ushaka umwe amenyera icurama ryawe abyihangana kandi uzaza ntazabyihanganira nicyo navugaga murakoze ariko ntongeye no kubimbaza byo byo kuryama none sibwo kurumva ko umugabo ariwe ushaka kuba aragenderewe cyangwa se baravuze ko ugomba gushaka abo bagore nibura bane ubwo n'umugore ashaka kwiyandagaza agashaka abagabo bangahe ibintu ni amakosa ntabwo bishoboka yega buriya reka nkubwire muhi buriya n'ubusambanyi bw'umugabo ntabwo bufatwa nk'ubusambanyi bw'umugore urugero umugore wataye urugo akajya ku agacinya umuwo bashakanye njye bamufata nabi kurushwa nafata nabo umugabo wataye urugo akajya gucinyuma uwo umugore bashakanye kuko buriya imisebere y'umugabo ntagara imisebere y'umugore abagore duseba nabi kandi ikindi kintu umugore yagiye agenda burundu umugore wagiye wataye urugo wataye umugabo biba byarangiye ntabwo apfa kugaruka ariko buriya abagabo ikintu cyo maze kubona abagabo benshi nubwo bati ngo bakajya gukora ibyo byose ariko abenshi ntabwo bakunda guta inshingano abenshi aragenda kikubita akagaruka aragenda akarariyo agataha akibuka ko wa mugore akeneye kurya akibuka abana ariko bidasobanura ko hari n'abatabyibuka harimo umubare mwinshi w'abagabo utabyibuka ariko nabwo ntibimera nk'uko umugore yagiye umugore wagiye agenda nabi umugore wagiye agenda nabi umugore warumoye umugore wabaye igikomora bugikomora kibi ese koko abagabo bubakiye kwira ari nk'uko bijya bivugwa wowe ubibona gute irari riba ahubwo rikabije ese umugore nawe nararagira njye umenya birashoboka ushobora kubona umuntu ukamwishimira ariko gupfa kubimubwira ntibyoroha birakugora biba ngombwa ko ubanza ugacaha ariko umugabo ufite amafaranga arakubwira ati njyewe ko ngushaka ibihumbi ijana ndabiguha se birakunda ariko nta mugore wapfa kukubwira iryo jambo ntabwo biba byoroha urayafata cyane uyafata cyangwa ntuyafata ese ko nshaka kugusohokana nkakujyana Dubai tukamareho icyumweru turagenda cyangwa ntabwo uri tayari ariko umugore arabanza agatuza akabitwara buke ahubwo akabanza akagushyira muri mudu yo kumukunda sibyo akagushyira muri mudu yo kugukunda akakohereza utumesaje twiza akaguhamagara waramutute warayute ariko umugabo siri place ubu hano nicaye hari umugabo ushobora kumbona namanuka kuri esikariye akankurikira kambwa ati njye ubu nagukunze rero kandi ikintu ushaka nyine nawe uracyumva ko mfite ibihumbi byanjye 500 se nkaba nshaka kujyana Dubai ejo tuzagenda cyangwa ntabwo bishoboka ubwo se wakwambarara oya ntabwo ibyo ubundi abo ubundi abemera gutyo ni babandi nyine abandi banyamujyi wo bigiye abandi nyine banyamujyi wo bigiye bagenda nabo bakagenda ariko ubundi umugore w'umutima ubundi abagorerega abagore benshi bahomora kubera ingombi abagore benshi bajya bakora uburara kubera akenshi baba bifite impamvu hari abagabo bataye inshingano abagabo ntago bakimenya inshingano z'ingo umugabo asigaye ashaka ko umugore nimba hashya uyu munsi umugabo nawe azahaha ejo
umugore nawe azaha nuvuga abasigaye ariko niyo fiziyo tugezemo n'isusu uburinganire noneho icyo kintu turakirebaho ariko turebe niki imana yavuze kuri icyo kintu umugabo ni ugomba gutunga urugo sibyo byamye ko umugabo ari we nkingi y'urugo umugabo umugore akaba mutima w'urugo yego sibyo ubundi umugore ni wo kumenya abana akamenya ko umugabo yatashye akakira umugabo akamenya ko umugabo ari bwambare akamenya inkweto z'umugabo akamenya ko umugabo yariye akamenya ko abana bariye bagiye ku ishuri ese bagiye basabate bakoze uwo muwaka ariko ubu kuri iki gihe umugabo n'umugore basigaye bagerera mu rugo rimwe saa tanu z'ijoro bavuye gushakisha imibereho kandi abagore bora niba basigaye bafite amafaranga no kurusha abagabo njyewe ntabwo mbizi kuko nta nayo mfite nyine ntabwo nabimenya ariko buriya hari abayafite murakoze hanyuma hari abagore bahugira muri ibyo ariko nabwo kubihugiramo bafite rezo kuko abagabo bateye inshingano ntabwo bagikora inshingano umugabo asigaye akorera amafaranga akayijyanira mu kabari kuko avuga ngo umugore wanjye arakora akumva ko nayamara umugore azaza nawe bakayakoresha kandi uyu mugore hari igihe aba ari make abagore bazi gusavinga cyangwa ari na menshi ariko adahagije urugo nta mafaranga menshi abaho nta na make burya abaho bitewe n'imibereho umuntu ari ariko nanone nkagaruka ku kintu kivuga ngo ese abagore nimba twebwe dushobora kwihangana uzi ko umugore ashobora kumara ukwezi ataranywa fanta ya yigomwe y'igihumbi ya yigomwe kubera ibibazo biri mu rugo ariko umugabo ashobora gufata ibihumbi 50 aka kanya ari imideni ry'inzu ry'ibihumbi 30 agahita anyweramo 30 agasigarana 20 avuga ati nzashaka ayandi nzabanyatanga abantu byose birimo yego ese amafaranga mwe mukoresha bari makeya amafaranga dukoresha ntabwo bari make none se muhi nimba nkoresha hari umugabo udashobora kurara icupa ariko nibyo nese umugabo atayikaraga ajye mu bujashu hari umugabo mu buzima bwe udashobora kurara atanyweye ku nzoga udashobora kurara atageze mu kabari yakumva yakoze rere mu buzima itazigera inavamo ariko pardon ikiriho twagakwiye kwicarana n'abagabo bacu n'abagore bacu tukajya inama nimba ari 500 nkorera n'uyu mugabo ukabukorera 100 rwose ntabwo ari bibi kuba umugabo yajya kuganira n'abandi bagabo njye simbyita ko ari bibi ariko mu rugero rukwiriye utarimo kurengera sibyo yego nawe urahembwa 1000 mu rugero 500 sibyo yego bya 1500 uhembwe ugasanga ufitemo ideni ry'inzoga by'ibihumbi 200 ugomba guhembwa kugira ngo wishyure ya mafaranga umugore ntari bumenya aho yagiye nturi munamubwira aho yagiye kuko nawe ubwo biragutera isoni kuza kubivuga ahubwo uramunagira yo munagiye numara kuyamunagira nanakubaza tumubwira uti ubundi rero wowe nta n'ikintu wazanye hano ushinzwe no kumenya ayo mpembwe ubundi urambaza iki zamvu n'izindi zisigaye bya bibazo byara gukemurwa na bya 200 birasigara ari ku mutwe w'umugore kuko umugabo yamaze kukwikura aho yafite yayaguhaye nta kindi uri bumubaze bivuga ngo hari abagore baba batazi umushahara w'umugabo wabo bacye se benshi cyane rwose ahubwo ni nabo bahari ariko kandi umugabo akabaza umushahara umugore ahembwa bagomba kumenya abagomba kumenya akamenya naho yagiye yajya no muri sara kamubwira ati wakoresheje angahe ugasaba umugabo azi ngo amarasta bayasuka angahe ngo pensor sinzi ukuntu nyabyumva azi inzara zikwerwa 5 zikwerwa 2 gufura mu mutwe ni 5 akabaza amafaranga uri spending ariko wowe utazi nayo yakorera arangahe ubwo si ubugegera abagabo ariko barahari kandi ni benshi ni benshi kandi ariko nta nubwo binakwiriye gusa bagabo mufite icyubahiro nyine mukwiriye nk'abagabo kandi koko murubashwe muraba icyubahiro Imana yaratubwiye ngo tububahe namwe mudukunde mubagandukire yego tubaha abagabo bacu nabo baduka ubundi nta nubwo umugore afite inshingano zo gukunda umugabo burya umugabo niwe ufite inshingano zo kumukunda umugore araganduka umugabo agakunda umugore ariyo mpamvu ubona abagore benshi dukunda abagabo bacu bikarangira tubabaye bikarangira ubabaye kubera ko wamukunze waramukunze cyane ubwo niwe ugeze umugandukiro ubwo waramukunze waramukunze wafashe inshingano zitari zawe kwa kuganduka kwa gukunda iyo ukunze ntuganduke akenshi biragusenyera bigusenyera gute ni ukuvuga ngo wowe uri mu rukundo rwinshi ariko rwa rukundo rwinshi nta bikorwa rufite noneho azagera rero bazi kuganduka yego najya aho bazi kuganduka
kandi na rwa rukundo barumwereka kisaba ikibazo Mbese ubwo inama nkuru irutizi ni ukubabwira ati muganduka kugira ngo aho yamukunda umuntu twige kuganduka kuko buri yareka nkubwire muhe uzi ndaya izino ndaya zicuruza ku mihanda ikintu zituma abagabo bacu zibakurura indaya yinjira umugabo yinjira mu nzu yayo akayikuramo inkweto yego akayikuramo amasogisi kandi ibyo bintu abagabo barabikunda koko akamufungurira ishati cyabyo kamujyana namazi muri dushaga karaho ashushye noneho byakarusha uwo mugabo akamutekera agafi keza akamutekera agafiriti akamutekera aga speciale akamuhereza ibyana rimba akamutamika nyagasani yego ivyo bintu abagabo bakubikunda ku kandi abagabo mukunda kayakurusha pusi aha nibyo aha noneho rero icyo kintu iyo gihari wowe mugore wa murugo iyo udashoboye gukora ibyo bintu wa mugabo ntabwo ari bugaruke gusa ariko namwe bagabo ndabagarukaho ese nimba ufite ibintu wabonye ahandi ukabubikunda nimba udashaka gusenga wabyeretse umugore ukamubwira uti ngibi ibintu ndabikunda ukaraba ko umugore atabikora hari abantu muri bo bagira ubute hari abagore muri bo bagira ubunebwe hari abagore muri bo batagira ikintu bitaho ariko we nk'umugabo mwicaze umuganirize umugore kiri umugore wanje Njye wenda nagiye kwa kanaka. Yego. Sibyo? Nuna mu rugero rwa ya ndaya wagiyeho. Nagiye kwa kanaka mbona umugore we yitwara gutya hari ahantu nasohoye hari ahantu twagiye gusura nsanga umugore wa kanaka ashauze ukuntu akuramo umugabo w'inkweto nkabona biranshimishije. Ashauze ukuntu yafunguriye umugabo w'ishati nkabona biraryoshye. Uzi ukuntu yakiriye umugabo watashye akamuha ikaze akamwakira ibyo amuzaniye nkabona biraryoshye shere wagiye ubikora nawe ko nabonye ari byiza. Ego ukabimubwira mu bwenge mu kinyabufura kubyo atari bumenye ko hari aho wabibonye sibyo narangiza kubimubwira nabo umugore w'umutima nabo umugore w'umunyabwenge aziga cyangwa se uzamufate ahantu wabibonye ubasure mujye kubasura nimumara kubasura muganire nabo mukiru tishari wabonye bira bintu bitaryoshye buriya ntabonye uri amugoro ku ntameze nawe wike wakwize wakwize uri kuba nabimeze gute sibyo yego umugore nawe ntamenye ubwenge aziga natabumenya nyine imana izamurika nuko bavuga ngo ibibusha ubwenge ntanira kure ese ubwo ibyo bintu nkubwo wajya kubyiga mu gihe mu rugo rwanyu mudafitemo ubushobozi cyangwa se mukenye kwako njya numva ngo urugo nago ruturimo amafaranga ngo warigiye ruhita rusenya gukena no gukunda ni ibintu bibiri bitandukanye muhe ntaga bakene abo bagira urwango ahubwo ari amashoriti y'abantu bafite amafaranga niba usanga bafitanye bifu nyinshi mu ngo zabo ego yego umugore arayafite umugabo arayafite afite imodoka parika hariya n'umugabo afitiye buri wese arajya muri gahunda ze ntanuri bwite ku bose batahe bose bahurira mu gitanda cyane ubwo umukozi arategura ibiryo ku meza namara kubitegura ubwo uri buze mbere ararya ajye mu buriri uri bukurikiraho nabaza arye mu buriri nta kindi witonda mu byuke mwese mwiruka ba abantu rero bavana guhinga urumva bakazana uburimiro akamuzana urutuzi akatuzi nibasa akamushyira hariya kwibuye sinzi ibuye ryo mu cyaro bajya bakareberaho n'imburizi akarimushyirira hariya akamuzana ya amazi akamuzanira bya bibodaboda akabimwogereza akamuha amazi agakaraba ibirenge akamukiza uburimiro akamuzanira akajumba akirira urukumva urukundo rurimo aho yego uri kurwumva wumva ko yarimo kumuha gukunda no gukira no gukena ni ibintu biri bidahuye ntabwo urukundo rugendana n'ubushobozi ahubwo urukundo rugendana n'imyumvire y'umuntu uyu munsi hari icyo nakwita ngo ni story cyangwa se story idasanzwe ya pastor cyangwa se ya mutesi wabuze umugabo we ndetse umugabo we bari bafitanye mushinga urimo ubukwe yego irankuru wayumvishe gute mu matwi yawe cyase muri irankuru ntibabaje wowe uko wayumvise sha irababaje nyine irababaje kandi cyane ko uriya mubyeyi pastor mutesi yari afite ibindi bikomere yarafite ibikomere yashatse kabiri biranga nyine urabyo yashatse bwa mbere ashaka kabiri yego byose byanga yego none wa gatatu yaragiye gushaka wari waranamuhinduriye amateka y'ubuzima yego aramubuze sha usa nabwo ngo nabyakiriye gute nyine birababaje kwa birababaje nta nubwo yabaje gusa ahubwo biteye n'agahinda
biteye nagahinda nyine naho umva ikintu pasta Mutesa meze nyine byumve birababaje kurundi ruhande reka turamwifuza nijuru ko ridashira ariko icyo nshaka kwibaza niba ushobora kuba ushatse bwa mbere ugashaka bwa kabiri bikanga buriya ni harimo nibintu nakwita ngo kudahirwa n'urukundo cyangwa se kudahirwa n'urushako ntabwo navuga ko ari kudahirwa ahubwo ni igeno tujye twemera igeno ry'Imana sibyo iyo saha nimba umuntu bashobora kumutoragura mu kabari mukobwa wakoraga mu kabari wicuruzaga umuntu akamukuramo akamushyira mu rugo akubaka sibyo kandi afite ibintu byinshi by'uburara yabayemo ukabona aratuje warangiza ugahindukira ukareba nka Pastor Mutesa ukabona kubaka byaranze yego sibyo aho niho mpita mpinera nkavuga ngo ibintu byose ni igeno ry'Imana aho niho umva mpita nshyiraho akadomo igeno ry'Imana ntago rirenga nimba hari umuntu ushobora gushaka sibyo nimba hari umuntu ushobora gushaka akamara imyaka 10 mu rugo atarabyara kandi nta kindi kintu de speciale yakoze ari izo na panazo yagiyemo ari ibyo bintu bibi nta nibyo yakoze ari n'umukobwa wavuye wabarisubye akaba yaragiye mu rugo akarumaramo imyaka 10 muhi atarabyara ariko ukabona hari umukobwa uri wabo ego uhabyariye gatanu kandi ari abakene ego yego ibintu byose rero njye nemera ikintu Imana yakugeneye gusa nanone nkemera ko ubusabe bwawe ushobora guhindura igeno kuko twe twigishwa mu idini ya Islamu ubusabe bwawe bwahindura igeno ryawe iyo wasabye neza ubikuye ku mutima ishobora guhindura igeno ariko nanone igeno ryawe Imana yakugeneye hari ukuntu ridashobora guhinduka ego abantu benshi hari ikibazo bajya bibaza cyane cyane nk'abantu babemera Imana cyangwa se basenga bajya bibaza ati ni gute umuntu ashobora kuba asenga ariko akaba adashobora kwisengera kugira ngo azabone umugabo mwiza umukwiriye ubwo agahorana icyizere cyo kuvuga ngo ngashobora kuzaza umwaka utaha ejo ukabona kubise mu myaka 30 turabizi benshi muri gospel basenga ndetse uzi neza ko bakena gakiza yego ariko ukabona agize imyaka hafi 35-40 ntarabona umugabo erega nicyo nakubwiye nakubwiye ngo igeno ry'Imana ntago warirenga muhi buriya nimba ushobora kuba uri umubyeyi ukagira abana 10 sibyo bose bakiga kandi bakabura akazi ugasanga warabigishije warakobotse warahangayitse waciye hepfo uca ruguru kugira ngo abana bige ugasanga bose biciye mu rugo kandi barize ariko ukabona babandi batize cyangwa se bafite amashuri make kuyabawe bafite akazi keza yego sibyo buriya rero Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ni umukozi w'umuhanga gusenga ni byiza gusa ntekereza ko hari igihe dusaba nabi hari igihe tuba dusenga nabi njye ndabyemera hari ukuntu nimba nakubwiye ngo nimba Imana itubwira ngo iduha nziza cyangwa ubusabe bwiza buhindura igeno sibyo ni ukuvuga ngo hari n'igihe dusaba rero nabi ariko nanone turasaba Imana ikaduha ibidukwiriye hari igihe itaguha ibyo dushaka itaduha ibyo dushaka ariko ikaduha ibyo ibona bidukwiriye buriya rero Imana ni umukozi w'umuhanga umugabo hari umufite wamunaniye hari n'uwamubonye umugore nawe akananirana yego hari umufite umaze imyaka 5 yarabuze urubyaro ego hari uwamubonye ufite abana 10 wabuze icyo abagaburira wabuze amafaranga yo kwishyura ishuri wamutesheje umutwe ego sibyo noneho hari n'uwamubonye wabuze urubyaro burundu bakanamubwira bati ntushobora kubyara yego nabyo ukabona nabyo ni ikindi kibazo none twemerere igeno twemere daboro igeno Imana yatugeneye numara kwemera igeno uzakira ibintu byose uko biri kandi ubibemo unabigendemo neza ikintu cica abantu ntabwo twemera igeno ry'Imana ahubwo dushaka ibyo tutagenewe kandi atari ibyo twateganyirijwe ego hari amagambo numvise hano mu kiganiro Mutesi yagiranye n'ikinyamakuru cya Isimbi asa nk'ababaje kubera iki
mbona yagize ibitekerezo byinshi byinshi yo kwa mbere yego ni none se kubera iki numva narigenze icanga pfa aterwa no yiyegereza samwe yiyegereza kugira ngo wumve rwose twurukundo ndahamagaye arita adafite ijwi pe ibyo umuntu agiye gupfa arita barambwira ngo bebe ngo bite se sawa mu masegonda nka 15 numva ari kuvuga ngo gutyo kandi usenge nanaza kuko yarabizi ko agiye nanaza hano yaragize ati nge urupfu rwe ntabwo rwanunguye ati kandi nabonaga ko byanga bikunda agomba gupfa pe ati kubera ko niba ari inshuro ya mbere ashaka kuba yaramamagaye ati numvishe bwa mbere nta mwuka afite ati inshuro ya kabiri ngirageje kugira ngo yitabe ikintu yavuze ngo ngo baby ngo bite ati nyuma yaho numva arakoroye arana ati yarana nagora gukora nuko ana ati mu mutima ati nayise nshiduka atabona ari ndyamye nitarumva ko birangiye amaga ari amagambo nyine umuntu wawe wayakubwiye ntiwongera kumubona cyangwa kumwumva nyine birababaje gusa nyine yarari bamusezera yarari bamusezera kandi kindi mutesi yavuze ko nubundi yari yaramubwiye ko yumva zapfa birimo muri interview yakoze ku Isimbi TV yari yaramubwiye ko nubundi azapfa urumva nyine umugabo yari yarabyiteguye yarabizi yarabyumvaga umuntu yari bupfuye akenshi yarabyumva ariko ntagasobanukirwa ibyo ari byo Imana yadushyiriyeho icyo bita ipaziya irido yo kutamenya igihe tuzapfira hari ibintu bibiri Imana yaduhishe kandi by'ingenzi gusa niyo tubimenya ntago isi yari kugira amahoro igihe cy'umuntu azapfiraho no kumenya ikiri mu mutima wundi Imana rero kubera ko mu buhambare bwayo no mu bushobozi bwayo yarabiduhisha gusa urabimenya iyo uri bupfe urabyumva hari abantu benshi bajya gupfa uzarebe hari nk'umuntu ukora accident yavuye mu rugo abasezeye kandi atarasanzwe abikora ego abana akabaha bizu umugore akamubwira ati mugore wanjye ndagukunda atarasanzwe abimubwira abiruka agakera ndagiye ariko ndagaruka vuba muze kunyitegura amagambo nk'ayo yose nayo Imana ibirimo kumukoresha ngo yereke abantu ko ari mu nzira ariko ntibasobanukirwe yagusezera ko umuntu ugiye gutaha rero ni ibintu bisanzwe tubizi ko bibaho akenshi umuntu ari bugende cyangwa ari bupfe n'urupfu runatunguranye akenshi agenda muri ubwo buryo asezeye ariko abantu ntibasobanukirwe deja icyo yashatse kuvuga kubera ryabanga ry'Uwiteka yaduhisha ubu iki si gikomere agiye guhura nacyo ubuzima bwe bwose kugira ngo atazebagirwa n'uyu muntu ugasanga wenda niyo wenda undi muntu ashaka kuza akamuporopoza amubwira ati ko nshaka kugira ngo tubane ugasanga atabyemera bitewe n'igikomere yagiye ahurira nacyo mu rukundo cyangwa se abantu yagiye atakaza bigira akamaro ku buzima bwe ya pasta mutasi afite depression ubu ngubu agiye kugira depression natagira abantu bamwegera ashobora guhura n'ihungabana rikomeye kubera ko nyine natangiye mbikubwira ngo nimbera bigize kabiri imwe kabiri bikanga noneho nuwe yateganyaga ko bizakunda bitewe wenda n'imiterere cyangwa se nuko yamubonaga akabona biranze nyine urabyumva ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye n'igikomere gusa ngo icyo namubwira nakomere yumve ko ibintu byose ni igeno ry'Imana uriya mu bwabo ni Imana yari yarabahuje ni nayo imutwaye kuko ntacyo Pastor Mutesi yahindura ku byabaye cyangwa se ku byari kuba ahubwo we yumva akomeye yumva atuje kubyakira birumvikana ko bigoye uretse nawe n'undi utari we yabyakira n'umupfushije bwa mbere kubyakira biranga ariko kandi nta yandi mahitamo hari kuri Pastor Mutesi uretse kubyakira ubu wamugira inama yo kuzongera agashaka undi muntu ushaka kuba bazabana yego kimwe wenda na madamu Manuza nyakwigendera Théogène kako madamu nyakwigendera Théogène ariko reka nkubwire muhe buriya ubundi iyo umuntu ataraba mu kintu njya nkunda kubivuga ntabwo amenya uburibwe bwayo ubu ntabwo amenya ingaruka zacyo cyangwa se ibibi bikibamo ni ukuvuga ngo Pastor Mutesi yigeze umugabo yego azi ibyiza by'umugabo
azi icyo bita uburyohe bw'umugabo niko nabivuga mu kinyarwanda cyiza. Kandi Pastor Mutesi aracyafite umutima wo gukunda. Ntabwo umutima we uri yawutwaye. Yego aragiye yamukundaga ariko namara kumurenza yataka azamutekerezaho kwezi abiri atatu ibuka ibyiza bya ariko n'igihe bizagera. Rwose agasa n'ubyibagiwe. None se nimba umuntu apfusha umwana yabyaye akibagirwa kwegeza no kumupfusha akabifata nk'ibisanzwe. Abantu bahuye bakuze kuba yabyibagirwa ni ibintu bisanzwe no kuba yakongera gukunda ntazagira umuntu umuciraho iteka ntazagira umuntu breminga ni uburenganzira bwa Pastor Mutesi kongera gukunda niyumva bimurimo akumva bishoboka azabikore kuko hari n'igihe hari byo byiza kure byazamwibagiza bya bikomere yagize mbere. Ubwo we n'undi muntu wagasha ugasanga bamutesheje umutwe nabyo birashoboka cyane nabyo birashoboka byose azabitekerezeho. Gusa ariko buriya shareka nkubwire muhe iyo waburiye mu isizi urano usize ikibanza ukabona kiri gucurama. Ukubaka inzu ejo mu gitondo ugasanga amatafari abiri yavuyeho yaguye uzamenye ngo no mwisakara uzasakara bivu uzasakara amabati agira ate aguruka. Yego. Umuyaga uzukuyakuraho ukayasanga epfiriya mu gishanga. Kongera ukayazamura. Kongera ukayagarura. Bisobanura iki rero? Ubundi amahirwe yo kuba yo kwiro Maria ni make cyane ajya abaho. Gusa nanone iyo umuntu yiro Maria hari uburyo cya benshi bihangana. Barakwanga kongera guseba. Yego. Akumva ashaka kubaho wenyine. Oya, akiha kwiro Maria n'ukongera gushaka. Yego. Ahubwo agasanga wenda na wahunda afite amadefo ariko akavuga ati mana we none se ubu koko ndongera nsenye barabifata gute reka mfite kwihangana. Akabigumama mu buribwe bwinshi yabo umugabo cyangwa se umugore ariko kubera kwanga kuzongera guseba akavuga ati reka mbikore akavuga ati reka nkomeze nihangane mwihanganira atazagira uwumva ko nongeye gusenya noneho babona ko ari njye mubi. Ariko akenshi iyo wasenye bwa mbere kugera amahirwe ya kabiri ya gatatu biragora. Ubwo ibyo sinjya kubibuza na bino bya Ndimbati na Fridaus. Ndimbati se kandi aje mu gute yajemo. Aho umwe avuga ati njyewe ati nandezama mwakongera ati njyewe nti twarabisezeranye ko ngomba kugweza inziza ariko nagomba kujya ngohereza ibiryo byawe rimwe cyo kugira ngo yujye bitunga abana bawe. Buriya si ahamatika hera. Urumva ibya Fridaus n'ibya Pastor Mutesi biratandukanye nta nahantu binahuriye. Fridaus se birega buriya Fridaus ntago ari umugore wa Ndimbati. Kuko ibyo mbihuje no kubushaka kuba bashaka ku mugabo kugira ngo wenda nabyita ko ari kungu kumwihomaho kugira ngo ugaragarize abantu ko ugiye kubaka kandi wawe mu nzu hagurumana. Hagurumana yego. Buriya rero Fridaus ntago ubundi Fridaus ntago ari umugore wa Ndimbati. Yego. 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 Fridaus ni inshoreke ya Ndimbati. Ariko inshoreke ubushoreke bwavuyemo iki umusaruro hava amabana. Yego. Ubisanjye ntago ndeba Fridaus isanda reba abana. Ubu igifite agaciro kuri Ndimbati no kuri twebwe nk'abanyarwanda cyangwa kuri sosiyete nyarwanda n'abana ni urubyaro. Ujyanye n'amategeko y'igihugu cyacu abana nibo bafite nibo bari priorite kurusha Fridaus. Kuko deja Fridaus yasenye urugo rw'abandi kandi uyu munsi arabwo aravuga ati dushatse twakunya tukabyara kandi kana nibabyare pe ahubwo azamutera impanga eshatu buriya Ndimba nutamutera impanga eshatu uzabumemukiye pe nimba bishaka ariko. Hanyuma ubu icyo tureba ni abana ba Ndimbati cyangwa se b'igihugu kuko bari abana n'abanyarwanda kandi bafite uburenganzira bwo kurerwa ku mpande zombi ariko nanone ntabwo bari burerwe ku ngufu cyangwa se kuba umubyeyi umwe atesha agaciro undi mubyeyi. Sibyo? Yego. Ubundi ibintu byose iyo byajemo gushwana no kutubahana ntabwo bizagira umusaruro muzima ahubwo bari abana nibo bazaba victim w'ibibazo by'ababyeyi babo. Kuko isaha nimba Fridaus ari kuvuga ati Ndimba turimbwa noneho ariko nta nubwo urimbwa kuko nibe nimbwa burya irinda urugo. Ariko Fridaus ati subwo niba urimbwa ubwo ngende iki ati nanjye ubwo ndimbwa akazi. Ibyo bintu birajya ubundi imbwa zihurira mu igobi. Imbwa ubundi ntago ikora icyo ntago imbwa isambana irasenza. Zirasenzanya. Zirasenzanya. Buriya rero imbwa yazahuriye mu igobe buriya Ndimbati nimba ari imbwa Fridaus nicyo ngicyo wari uvuze ubwo byahuriye mu igobe birasenzanya. Ubwo ubwo ni imerume harya ubwo yasenjeje inuze mbwakazi simbizi ubwo ni uyo niyo angira urebo bitwaremo ahubwo se
nange yakoresha inyarwanda kibi. Nize si kinyarwanda nyine? Kiba ariko. Urumva imbwa niyo ngiyo yindi bibyarishye. Ni kibwana. Frida, urumva kunye gutukana bayo kwareye bibwana? Nize si byo rega niyo mazina yako. Ngo nimba abana barabyawe nimbwa. Exactly nabo yabyaye niki nibyo ngibyo. Frida usubika ko barabana bazakurika ikiganiro bakacyumva cyangwa bakakireye. Bakazasanga bise papa wabimbwa. Nyagasani ibaze nk'ibyo bintu. Frida usubika ko barabana bazakurika. Ati mama yari ifasha tuka papa ngo nimbwa. Noneho kumugaragara izuba rivu. Ari hafi na ruhurura byongereho. Ubundi ra ruhurura we aho. Yarahagaze nango yara ni ntago ni. Ni ruhurura cyangwa ni nyabarongo? Sinzi ubanze ari nyabarongo. Ni nyabarongo. Bivuga ngo yaragiye no kwiyahura. Hese niba nabonaga amazi ashoka kare ngabona nta nice. Ari nyabarongo. Nukuri. Ako tuzaje kwatwa. Kare njya numva ngo atuye ngo munyakabanda. Simbizi. Yese uva munyakabanda gutukajya gushutengera kuri nyabarongo. Hese buri wese atwika ukwerega. Buri wese agira gatwiko ko burana we niyo nuko byumva. Buragira gatwiko. Nange rero ubwo interview zanjye ngiye kujya nzikorera kuri nyabarongo ndebe ko zizaje. Nzagaragara gusa kuko reka nyabarongo ibyo yakoze turabiza. Abo yajyanye abo ninkururane nabo njye sindimo. Hanyuma icyo nashaka kuvuga, Fridaus uri kwangiza izina ryawe, wangiza n'izina ry'abana bawe. Kuko bari abana bafite aho baziga, bafite aho biga. Urimo urangiza abana bafite abarimu babigisha, buri abafite ukuntu bazabafata, ntabwo bafata nk'abana batibanyoko birirwa mu matiko atewe batukana. Bafite uburere kuko nimba uhagarara hari ukabwira umugabo mwabyaranye ko ari imbwa Fridaus. Warebye ubwambure bwawe nabyo byongereho. We mwaryamanye mukambarana ubusa akagufetera anniversaire akakugura n'icupa ry'amarura. Fridaus uribuka icupa ry'amarura yaguze. Agufetera anniversaire ku munsi wa mbere agutera iriya nda. Ngo nutwenda abana bambara ngo nutwe mba nabaguriye ngo imisatsi yabo ngo tudirede ngo ngi dukoresha. Ngo nta kintu na kimwe ngo mumariye. Ariko ubundi ariko reka mbabwire ikintu kimwe mugomba kumenya. Ubundi Fridaus abyara ntago bamubaza. Yego. Si yabyaye ntiyabyaye neza. Yego. Aku ibaza umuntu usunika abana babiri we. Umwe hariya n'undi hariya. Akaba pesa. Yarangiza kubarera bikaba bimunanira. Frida uko wihanganiye amezi 9 y'impanga ebyiri ukihanganira. Ko bakunyarira muri ya minsi bari mu bihe bibi. Wakwihanganiye iki gihe bagezemo ko kiryoshye. Ari cyo kiryoshye abana baba bagiseka. Ari cyo kiryoshye abana bakuryoheye ukarekana na ndimbatse nimba ntacyo ari kugufasha ukamwihorera. Fida ntagari we mubyeyi wenyine reza abana wenyine. Ntagari wowe sinawe wa mbere sinawe wa nyuma. Abagabo biyemeje kujya batera amada bakigendera. Muri iyi minsi ubwo igihe hari no gutera inda. Tera inda mugore. Njye mpora mbibwira abagore buriya. Umugore tujura agira agaciro. Iyo ari hano. Ndi kucyumva. Iyo umugore ari hano hasi. Yego. Nibwo umugore agira agaciro. Ariko umugore nabyuka n'umugabo. Yabirangiye. Bizabirangiye. Umugore agira agaciro yari. Bivuga ngo iyo umwe aryamye ku wundi. Yego. Muri cyagihe. Muri cyagihe cy'ibyishimo n'umunezero. Ibyishimo by'umugabo nibirangira. Agasoza ibye. Cyagusanga ni iminota 5. Niyo yabiri segonda. Ibyishimo bye birangirana no gutongera kwibuka kuhari. Yibaza ati se ni wowe no kutongera kwibuka ko hari wowe kuko buryo ashobora no kubisoza akanaguha n'ingumi atambarutahe arabisoza kenshi bakanicuza kundi ibintu nkoze ni ibiki kundi ibi mbikoreye iki umugabo nawe ukaba uraho akajya kureba ikijije urasamye ngo nashimishije umugabo mama nyabo buryo ntaba yibuka n'ibyo wamuhaye abyibuka kirya giha kuri hejuru dia. Iyo birangije ubwenge bwe burya nimba witwa Marita ashobora guhita atekereza na Maritine uko ameze. Na Marigarita mwese. Na Marigarita. Kavuga atari kuri Marita ko ndeba iki gikoma cye harimo isukari. Ubu kwa Marigarita ntabwo harimo n'amata na burebade wajya kureba. Na hahita ajyayo. Wumva ukuntu naho byifashe. Ego. Ego. Abagore rero tugira agaciro kiriya gihe niko njye nsigaye mbibona. Kuko nimba umugabo ashobora kwirirwa iwe muhi akirirwa iwe akishimana n'umugore we bakanezerwa bikarangira ukumva ngo bamufatiye muri roji gikondo saa 8 yavuye iwe mu gitondo kandi ejo mwari muri kumwe ejo cyangwa mu gitondo buracyeye mwayihanye si ikibazo se uzi kwita wisuzugura nawe
ubundi abagore turi abagore nyine tujya twumva ko turi abagore abagabo tububahe kuko Imana cyubahiro yarakibahaye ubundi twicocekire twirerera abantu ejo wenda azigarura nagenda nashaka azabireke nashaka kugaruka azabireke wowe reba kubana gusa kandi umubyeyi iteka apfira abantu kandi umubyeyi wapfiriye abana ntaga abana bamwibagirwa yego ari cyo mpera kuri Fidos mubwira ngo arimo arangiza izina rye n'iry'abana be kandi kindi mubwira Fidos uracyari muto wakabaye ubona undi mugabo igo abanye ko yamaze kubona akayobe yabaye keza tuvuta twaramufasha asigashyira akameshi asigagira ate ubu wabaye umukobwa mwiza wari ufite amahirwe yo kongera kubona undi mugabo ukubaka none izina rya burimo uraryica nta mugabo uzagushaka kuri kwita abandi imbwa ndazavuga tubwo ngiye uzanyita ikintu n'umwe uzanyita uzanyita impemwe si umweru umwe rero nta mugabo uzamushaka arimo kwita abandi imbwa buriya n'uwari umufitiye agakundo gake Sefi ni termine yarangije yahuriye muri majerwa n'uwamufasha akavuga ati reka mfe kwihangana muhe n'iki gihumbi Fridau uyiye cyizina kandi ntago wishe ryawe gusa woze kuri guharabika ndimbata kandi reka nkubwire ikintu gikomeye nta mugabo uje useba nta mugabo useba icyo nababoneye ntimujya museba ndabakunda we yabara we ntimuseba n'ukuri woze ko umugabo amufatira ku mugore w'abandi hari urugero nshaka kuguha hari umugabo bafatiye Nyamirambo igo yitwa nde bakamuha n'ingumi nyinshi wawe ndi Joshua Allahu akbar kuri wa mugore wari warakoze ubukwe hako yitwa nde n'umugore baramufasha umugabo ako se cyo bintu ariko kuri tubi byagiye baramufasha umugabo bamaze kumufata asohoka mu cyumba afasha no mu mufuka yifunze ahubwo bana adashaka no kureba wa yasambanyirije umugore ubona adashaka no kumureba nta nubwo bafite avuga ati bite byawe ashaka no kubaza ati akubundi VIP zawe how are you ndurambaza iki nta mugabo useba rero nimba rero nta mugabo useba Frida usuzinguri gusebya umugabo ariko wowe uri kwiyicira izina dia uzinguri kuzamura cano yawe ariko ahubwo hashobora no kuzagira abantu batazongera kureba ibiganiro bye kubera amagambo aguturuka mu kanwa wirugutukana ubari uriya ni papa wa abikigwa ryi abo mujura abo musinzi ariko mwararyamanye muri bizakuraho ko wakuyemo agakariso ugakoramo agapantaro ukaryama akakubararaho niriya ndanabura bunini kandi wari uruhinjo ntabwo rero bizava Fridausi nge singutera amabuye pe urababaye ndabyumva urababaye ufite n'agahinda rwose kudafashwa n'umuntu mwabyaranye ni igikomere muhe ariko ntago igikomere kivurwa no gushira isoni ntago igikomere kivurwa no gutukana nta nubwo igikomere kivurwa no gutakaza ububyeyi cyangwa ubumuntu ego Fridausi imyaka afite imwemerera gukora nakorera abana muhe natwe turabarera kandi abakorera nabo bamureba muhe natwe turabarera yego sibyo afite amahirwe yagize amahirwe yafunguye cano ye irinjiza reka tuvuge ko yinjiza injiza nk'ibihumbi 300 cyangwa 400 ku kwezi ayo mafaranga Fridau ntabwo yarera abantu ari cyatagufasha udahanganye na ndimbati wamuretse ko arimo kubyina bamwe ndimbati ko ari umusaza ari kwiviramo ko mu myaka 60 afite ejo bundi azafite 70 wowe uracyari muto ufite amahirwe yo kuzongera gushaka urimo kwibaruka n'akandi ka yego uri muri icira izina nge ntago mvuga ko Frida usatababaye please Frida urababaye ndanakumva ariko ntabwo kubabara biri butume wikuramo ikintu bituma ubyeyi cyangwa ubumuntu hagarara ushikame kuko n'ubundi warashikamye amezi 9 batwaye bari abana ntabwo ndimbati yagufashije yari arahagaramye ari gusangira n'umugore ari kwinywera byeri ari kwikinira filime ze nawe uraho urarawana uraruniha mu buriri adahari urababyara igisura kirangiza abana aho bageze bararyoshye reka kwica izina ry'abana wica n'iryawe muri rusange habwirwa benshi bakumva bene bwo rero ubwo butumwa bwo bwatambutse tugana no ku musozo niki wabwira ariko ejo bundi tutari twajya kure hari sinzi akantu nigeze kumva wakoreye kwa gasa ari kuvuga ngo bakobwa ngo birirwa ngo bagaramye ngo bashaka gutwara abagabo babane ngo bamenye yuko ngo nabo ngo ejo nabo ari byo bizaba nimbugarama umugabo w'abana akakurongora ufu umukobwa
umenye ko nawe wawe ariko bizagenda nta kintu dukora ku isi tuzava ku isi tudakoreye hasa undi mukobwa wundi ajya kugutwara umugabo gute ubundi babyagenze bite ko ari nkayo yose erega twega tuba dufite ibibazo byinshi mu gituza amabera aba yaraguye ikibono kiba cyarabaye pass ntabwo tuba tugiteretse kandi ibyo nibyo biboshye yabibonye yabibonye abagabo sinakubwiye se ko muteye nyine ubundi abagabo b'iki giye bose babona umugore bakamubona mu buriri upfa kubusa neza ugaragara arakubona direct akahita abona waryamye nyagasani ayi arakubona direct agahita abona yakubarayeho akahita atekereza nuko umeze nuko uteye byose akabishushanya akavuga ati ndakubona abirebera muri ya myenda nkumbaza habirebera ntago mpazi ariko aha kubonye hose ahita yumva ahita kubona mu buriri ego iyo rero baye umugore w'igishwi ukwa umugore w'igishoshwe cyangwa ukaba umukobwa w'igishwi harakuba baraho nta kandi abagabo nta muwe bagira ntago azakugira impuwe ngungana n'umwana we ibyo byakuba yakubonye umwobo weshe umwobo wose uhisha iki ifuku niyo principe abagabo bagenderaho kaba ari gato ariko umwobo weshe uhisha ifuku niyo principe ya mbere abagabo mugenderaho ntari burebe kungana n'umwana nta ni murebe n'ingaruka agiye kugutera ntari bunarebe ngo avuga ati se uyu ntiyakabaye mukazana wanjye ibyo ntari bubirebe upfa kuba wemeye tayari ugakuramo imyenda araguturubika wibaza icyo aragutunarika nta n'umwanya afite wo kubyitaho ntawe pe uburi gato butarakora nta kibazo wowe uzasigara urimba urwo ubonye yarenze ageze kure yarenze afasha abandi usigara urimba dera mukasine ahubwo ajye kureba abandi ngo aragukunda ariko urwo rukundo we hari abatazi iby'urukundo we barago bagira urukundo kabisa rw'ijoro rimwe amfasha turahari turahari tugira urukundo rw'ijoro rimwe abagabo niba beze ariko nyine niko muremye tujye tubyakira n'abagore banyu cyangwa se natwe abagore twakire ko ariko mumeze gahunda nyirize si ugusangira niba bivuze ni ugusangira mu bwenge nge ntago rega kigari wisheya dushire mu bwenge dushire mu bwenge ibyo dukora twibuka aba twasize mu rugo yemwe bagaba mwibuka aba mwasize mu rugo mwibuke n'abana ariko mutahe ariko se mwibuke ibyo kwitahira ko n'ubundi butari busigaye yo gahunda ubundi wabiki ese nawe uragiye amafaranga yose uyatsinze kwa kwanyira gasaze hepfo hariya ubwo suri kubona ngiri kumbanira cyata cha wajuta nanjye kwa bikora ari kutaye ariko nibyo gusa nta nubwo ari ntaga ari umuco mwiza ariko nyine nta kundi ivizi yo turimo nuko imeze tuzabasangira nyine kubera ko niko gahunda ayifasha nuko bimeze gisa reka nkwifurize ntaravaho hari ijambo nshaka kubwira ndimba ati ntekereza ahantu hose ndi gukora iki kiganiro ndi kubivuga ndimba wibuke neza ko bari ari abana kandi wemera wibuke neza ko bari abana bari gukura ntabwo ari ibuye wateretse hariya ngo ejo nugaruka uzasange uko warisize ariko ari kimeze ni abana bari gukura ni abajyambere wowe urimo urabyina uvamo sibyo imyaka ufite ni myinshi ntekereza bari ari nabo babucura bawe nutabyara abandi nyuma yabo bariya nibo bakakumenye mu myaka yawe y'ubukure nubamenya ariko nubirengagiza bajye bavuga mu kinyarwanda ngo iyo wimye umwana uba wimye umukungu cyangwa se wimye umukire yego sibyo ni ukuvuga ngo nimba ibyo Firdaus avuga ari byo ndimbati urimo guhemuka kimukura ntago ari cyiza isubireho witekerezeho wibuke ko bari abana ari Rwanda rw'ejo bafite uko bazamera twe tutazi ikindi ndabwira n'umugore wa ndimbati madamu ndimbati nimba uriya mugore uriya mugabo wawe yaremeye bari abana nakwibutsaga ko bari abana ari abavandimwe b'abana bawe yego niba ari umuntu w'abana bawe bafitanye isano ejo bafite aho bazahurira umwe akita umuvandimwe undi akitwa umuvandimwe nimba wenda n'umugabo wakubwira ko sinzi nugeze kumva Firdaus avuga ngo babiziranye ariko nge sinzi ko baba babiziranye kuko ndimba atajya kubyara ntabwo umugore yamutumye nimba bano ufite hari icyo wakora ku buryo bari abana bahindurirwa ubuzima nimba koko bariho nabi nk'uko Firdaus abivuga batiga kubera ko atabishyura ishuri nakugira inama yo gufasha bariya abana kuko bariya abana bashobora nawe kuzakubera icyiza kuri wowe mu gihe uzaba warashaje uri hari udagishobora guhaguruka bakibuka ineza wabagiriye nawe bakakumenya
kuko twese ntago tugirirwa neza cyangwa abantu bose ntago bagiriwe neza nabo babyaye abenshi bagenda banagirwa neza nabo bareze kandi batabyaye ya message niyo ego reka tunasoreza rwose ngo abumva nyine ubwo umvishe neza buriya azakurikiza amini yimuke ubundi yutize neza urasibira cyangwa bakaguharamva ye definitive ayo uzimo kawenda bize yego uzimo uzubwenge uzi uzimo nari nzi ko ari buke cyane yego cha ubwenge zo uzimo kape oke ubu twamaze kuguhereza approve oh wow bravo gisa reka ngushimire kandi nkumeze mwifuriza nayo bihe byiza nizere ko nubutaha tuzanya kugirana ikiganiro kiryoshye nk'iki yego murakoze cyane ciao ciao murakoze kunyakira